Inkomoko y'icyaha, itangiriro twabonye ariko Rusiferi icyaha cyamukomotseho cyavuye mu bwibone. Ubwibone bubyara kubeshya. Kubeshya rero, abesha kimwe cya gatatu baramuyoboka mu guhitamo kwabo. Niyo mpamvu badahabwa amahirwe yo kwihana. Bacumuriye ahantu badagomba gukorera icyaha, ni mu buturo bwera, ahantu bakoze icyaha nkana. Ntibari bambaye imibiri bagerageza, ntibageragejwe mu buryo bw'ibyo kurya, ibyo kwambara, ubu ngubu mbese iby'isi. Kugira ngo umuntu abashe guhabwa amahirwe yo kwihana, ni uko we yageragejwe kugira ngo ndetse ageragereshwa ku cyo kurya. Rero yarageragejwe kugira ngo umuntu agwe. Ariko abamarayika bo ntago kugeragezwa kwabo, bo bahisemo kwigomeka ku Mana, bayoboka Rusifero. Byo bisa nkaho mbese bo babikoze nkana, bazi icyo bakora kandi bafite n'ubushobozi bwo kwanga, kuko icyaha cyari kiri muri Rusifero, ariko bemera kucyakira, bajya karibu, bigomeka ku yabaremye, bayoboka ikiremwa ni nkana. None Adamu na Eva we barayobejwe kugira ngo bakire.